umva ni kintu dukure mu muhanda turi mu gihugu kirimo n'inganda zizikora izo nzoga zirasora kandi iyo misoro igirira igihugu akamara abazinywa barazinywa hanyuma imisoro y'izo nzoga yubatse igikorwa remezo wareka kukijyamo ngo ni inzoga uzacyubatse cyangwa wajya muti ni igikorwa cy'igihugu nezo iyi mihanda yubako ntihabamo amafaranga ndi kintu nanga ni ibiyobyabwenge nkuko na leta ibyanga ariko ntekeza ko inzoga zitari mu biyobyabwenge ntibinemewerega inzoga ntago ziri mu biyobyabwenge uje njye narabyamaganye inshuro nyinshi dufatanya na polisi y'u Rwanda ntaho ndumva bavuga ngo nitugufata na primus turagufunga kandi icyapa kimanitse barimo bashyiraho ati 100% karakonje ibintu twirirwa ture ahubwo ubundi ubwo umuntu yakarwanyije undi avuga ngo namufotoranye inzoga kweri noneho kuri jye nonese aho uzi ko nonana n'abantu buriya abantu batanze nibwo bwa mbere ubonye mfite amahanga bakabaye nibura banagusengera ahubwo bati usibye wewe ibintu nabwiye abantu imyaka maze gye narushimira uhirenze kunzana ha macupa ibyo bintu mvuza none ni ibikize ibi bintu niho ibyo kwitangira abantu sabe narababaye jye banitangira abantu nkaborohera cyane cyane abapasiteri nkaborohera abantu bakantumira nkijyana njyenyine nta n'ikintu gifatika bampaye umudamu akambwira ati genda ukorera Imana aho yadukuye urahaza ariko ubwo nanjye kugira ibibazo mu mayira ndi njyenyine umuntu wamfoto yaza akaguca n'umutwe none se tewe uriya muntu wamfoto yagusiga n'umurozi ku munwa usinziriye uri wenyine twugamye turi benshi imvura ihise abantu barigendera none se bose baragenda wenda bafite n'ibindi wabo banagukuramo imyenda none se ariko uzi ko umuntu ananirwa uzi ko njye giterane nari mvuyemo ni naririmbye indirimbo zirenga 20 abantu bankomera bamvugira izindi urungo ku bitutababarira ngo mukongere bugacya ariko ngiye ngenda ngenye ikindi kintu cyanteye umutima navuga ngo ni umutima mubi nibajije ubundi kuki kuki ntagira imodoka imvura yigwa ndi mu modoka nari kuguma mu modoka yanjye nari gukomeza urugendo nkagiyonje ubundi ziza moto ubu nikoreye imvune ya moto kandi bimvuga nibyo buri munsi umugore arankanda ndashyiraho za pomade ndamira ibinini nkashyiraho nizo zitiresa abantu banyohereza tewe ihangane mbabarire mbabarire cyane kuba nkugaruye muri ibi bintu ihangane bino byose ni ingaruka navuga ngo wenda usibye ko mpita nigira nkaho bitabaye oya ahubwo mpita nishinza n'ibyaha abantu n'Imana yarangaruye abandi bandi inyuma bongere bandasa imyambi bampinguranye biriya bintu byarambabaje nta nubwo nakuryarya uyu mwaka urangiye mbabaye uyu mwaka urangiye bizagera no mu kwa mbere nzatangira n'undi oya kubabara bireka mbese nubihe nujyana nabyo bizakumarira iki narababaye ndanarakara kuko nabonye ko Yes, nagusuza kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza. Nizere yuko aho yatandukanye ku isi ibintu bimeze neza, kuko bitameze neza ndamukomeza kandi mwihanganisha mubwira yuko mu buzima tubamo niko bigenda. Uyu munsi byagenze neza ejo bigahinduka, uyu munsi biba ari bibi ejo bikagenda neza. Biba bivangavanze. Nta mpamvu yuko mu gihe byanze wiheba, nta mpamvu yuko wumva yuko Yesu cyangwa Yesu yakwibagiwe cyangwa atakibaho hari n'igihe umuntu agera ahantu h'ibibazo akumva n'Imana umubwira itakibaho sibyo tewe oya ibintu uvuze byose nibyo ahubwo hari akantu mise nibazaho ukavuga ngo Yesu cyangwa Yesu nase ni babiri cyangwa n'umwe nase tewe simuvuga Yesu tuvuga Yesu twebwe tuvuga nde ariko benshi twatangiye tuzi Yesu mu izina rya Yesu Yesu Kristo ngiye kuvuga Yesu Kristo kandi ubwo niba uri umugaturi kuvuga Yesu Kristo bahita bavuga wagiye mu barokore Yesu Kristo kandi ni umuntu umwe urumva ikintu idini ryadukoreye ntabwo njye ibintu by'idini nanga kubyinjiramo cyane kuko wenda numva ngo abantu barabyiga bakagera no ku budogiteri bwabyo numva nibyo kwitondera nkavuga nese njye utaragera no kuri imanite yabyo utagira lisanse ukazagera kuri dogitora urumva kandi ubwo na nyuma yaho hari ibindi wewe ufite utwo wakwigishije mu rusengero gusa oya ariko no kwa Yesu nabayeyo kwa Yesu wabayeyo amazina yanjye ya gikristo nayitiwe kwa padiri harya ni tewo tewo Théogène. Théogène bura risobanura iki? Théogène risobanura ngo wabyawe n'Imana. Wabyawe n'Imana.
wabikuye hehe tewe nje narakurikiranye ndabimenya eh wabyawe n'Imana eh n'ese ubwo giye nabyawe n'iki nyine biterwa n'ibyo n'igisobanuro cy'izina eh uwabisobanuye yavuze yuko risobanura ngo wabyawe n'Imana wabyawe n'Imana niba hari ubwakanya na bazatubwira icyo risobanura eh none se ari uwiringiye Imana na Theogene iri Kristo ni iri iri Kristo urumva n'uwiringiye Imana wabyawe n'Imana ari izina rya Gikristo akaba ari iry'ipagani iry'ipagani n'uwiringiye Imana agoza bivugaho ibitwenge kuba witwa uwiringiye Imana rikaba iry'ipagani kandi numva naryo rimeze nk'iri Kristo kandi ibaza ko uwiringiye Imana hari kibiruta hari kiruta uwo muntu nyine riko iyo Imana iyo Imana biringira ukitwa Theogene ko ari byo bigezweho ko ari byo aribyo bitagaje reka nkuha makuru rero jewe nitwa Theogene ntago nari nzi icyo risobanuye nabimenye nyuma ngiyitwa ese ndo ari kwiza na nari ryiyise nari mu ishuri twiga mu mwaka wa kane primaire noneho twigaga ati gisimu twiga iyobokamana badukoresha ibizamini twenda kubatizwa kandi byo kubatizwa ni ibintu byangoye cyane njye kujya ngo mbone umuntu mbyara muri batisimu byasabye ko mama ajya guhingira umuntu kugira ngo nawe yemere kumbi kugira ngo yemere kukubya abandi babyanze ubongeza wese buri muntu ari umukene ntago abantu baba ntago yemera kumubera pare mu cyane baranze n'uwo wambyaye ntitwajyanye ntitwanatahanye narijyanye ndanigarura nanatashye mfite ishapure na buji nsanga mu rugo na mama dare umunsi wo kubatiza uzo nibura mwabonye aka usibye n'agashera na cyokoza wenda nanyoye nk'amazi y'umureko yumureko cyangwa ya robine nkubwiye yumureko muri robine zejo bundi sizurirahe nanjye no kubatizwa none se kwako ni mukabande se abagara uturobine ariko ubwo ya nje nanyo ya yumureko ndabizi Theogene uraritahana narareta wari hituye miki z'umugezo bicyo giye mwishu numvisha abanyeshuri bose twigana ari batewe uhagurutse ngo nitwa Nsabimana Theogene none guko jewe mbakura alfabe y'inyuma ya uwiringiye Imana ndaguma numva iryo bavuze kenshi iryo bavuze cyane bari bavuze Theogene na Theoneste numva gene nyine karyoshye mukuntu njyana ka gene none humvaga ari nka Theo ariko mu gene gutyo wabivugiye ibyo nibyo kaga none numva ka gene ni keza nariko ni na keza n'uyu munsi twasuye Theo bose babireba tumusanze kuri studio ahantu arimo arakorera indirimbo harashize igihe kinini tudahura kuko twahuye ejo bundi ahantu ugiye mu butumwa yego imutobo ngira ngo oya ni mu byangabo ukazamukamo hejuru hejuru ku ishyamba neza ku buryo abantu bahatuye baratubwiye ngo babamanuye ruguru barabwira ngo bigire hepfo kubera abacengeza hariya hantu urumva rero ni ahantu ni Busogo sibyo nago mbyangabo gusa se aho ngaho nabonye ari kuzamuka abonye ari kuzamuka ni kure barambwiraga tubu ngubu utinze gakeya twakujyana ukabona ingagi kubuntu ni kure ati zijya zimanuka zikahaje ni kure kurushaho wasendere niwe wambwiraga ati iwacu ni kure muvande ati byihorere ntabwo iwabo wasendere ndajya yo ndahunga ni kure yambwiraga yambwiraga ati ni kure byihorere ntabwo urahagera numvaga ari nk'ahantu tuzagenda nk'ibirometero 1,100 mbona turagiye amasaha angahe tugezeyo naho ni hafi nyarugwe oya mu Rwanda nta hantu kure hahaba bibaye kujya kure ntago mu Rwanda tugira ahantu kure kure nta habaho kubera yuko haba kure bitewe na ahantu mu Rwanda wararutageze wazindutse mugeza Uganda harahugendera cyane cyane ukoresheje imodoka biragenda se Theo biragenda nta kibazo turimo turarangiza umwaka tugeze ku itariki zirenga 20 z'ukwa 11 dusigaranye iminsi nka 30 urumva navuga ngo ntibigenda hari abantu bapfuye mu kwa mbere mu kwa gatatu oya ndabizi ariko nyine ni kuri njyewe njye ndumva bigenda kandi ngo mu mpera y'umwaka ngo hapfa abantu benshi ariko njye mbona ari nk'ibintu abantu bishyizemo n'ibindi bihe barapfa urebye hari igihe biba ari byo oya abantu oya wigira ubwoba humura ubuse buriya korona itangira yatangiye ari mu mpera z'umwaka abantu yishe yatangiye mu mpera z'umwaka korona 2019 mu mpera zayo njye kuko nari Uganda byatangiye mu kwa gatatu nta bantu nabonye yica abantu ari mu kwa gatatu yego Theo duherukana umbwira kuri telefone ko wavunitse n'ubu ndacyacumbagiye yagenze gute ni moto yangushije hageze umukozi w'Imana ugurira umukozi w'Imana ikintu kitazamugusha oya nta kintu kitagwa ariko burya nyine moto yo
ugenda ubibara moto ukabisubuti imbere ni wowe uri karakasi ni wowe ubanza hasi naba ni modoka habanza bijya bibara byihorere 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 nyine wowe moto yari yakugusha kandi ngushije gatatu moto moto ntagirangusha moto yarangushije gatatu ariko ejo bundi navuga ngo naguye neza kuko nagushije ibiryo nyine ariko twari kumwagusha umutwe agusha umutwe nubarapfutse gutyo ruhande rwose nijijo barabipfukanye ubu iyo ntiwakagombye kuba ukiva mu rugo imana nyine ntago yemeye ko mbimera gutyo eh wajyaga he wari mu kazi wari mu rugo uva mu rugo ujya mu mugi ibintu bya moto njyewe deplacement nkoresha ni moto nkoresha imodoka gake njye nkoresha imodoka iyo ndi kumwe n'umuryango wanjye nkayikodesha ukabapakiramo mwese hamwe tukagenda hanyuma rero yari njye unyaruka wenda ngiye kureba Sabe ngiye kureba runaka hari umupasiteri umpamagaye ati ngwino dupange iby'umurimo w'Imana nawe ahita akubwira ngo fata akamoto bidatunze imodoka barabimenya niyo muvugana nakubwira ati uzafata akamoto nawe wabaca amafaranga wabwira uti nkeneye amafaranga ya esansi oya neza wabwira ko mvuga transport mvuga itike ntabwo mvuga esansi navuga esansi yo gushyiraho bahita bongeraho bitatu ntacyo biba bitwaye tewo ni bisanzwe umuriro uraka imaze kugira vyose umuriro urotse ariko se aho meruka byari hejuru y'ibihumbi bitatu rwose imaze umunsi umwe ni bike ni bike yanyine ni bajya kuyireba siyo mpamvu se tugose ikiganiro impamvu ari bike ntabwo nyinshi ujye uyisharinga se nibura ahantu hatandukanye kuri na hamwe nashyize kuri YouTube ndabyihorera urigendera njya hehe ngumaho ngaho mbese uri kuri YouTube wowe nageze kuri YouTube ngumaho aho ngaho ariko nihuri none se iki kiganiro kiri guca ariko nago abantu barayibona wowe se wigeze ureba aho basa ntago ndareba narinzi yuko ari ya audio yasohotse oya ni video yego tewo rero tujye kuganira nawe hari amakuru yagiye acaracara mu minsi yashize cyangwa se mu cyumweru cyabanjirije iki ngiki turimo amafoto yawe yarasakaye akurikiwe n'ibitutsi kweri kweri ndabyumva wabigenje uti byagenze gute kugira ngo tewe yongeye gusubira ku nzoga sabe usibye ko njyewe numvaga ibi ngibi ntakirirwa mbivugaho kuko umuntu yavuga ngo nasubiye ku nzoga ninde wambonye nywa inzoga umva impamvu mbikubajije hari abantu bagukunda babibonye bakabyemera nk'aho uko babibona cyangwa uko bivuga ariko bimeze niyo mpamvu rero biba byiza umuntu akwibarisha abantu bashatse kubimbazaho mu cyumweru cyashize kubera nayo mfite n'iyi mvune ukumva buri muntu wese arashaka ngo nsange ahana wenda bita nanjye ukumva imvune n'ibibazo ariko kubaza bingana kumbaza ibibazo hari ikintu kimwe nenda kukubwira abantu bakunda byacitse ntabwo ndamenya n'impamvu ese wowe ubonye ifoto ufashe bible ukabwiriza abantu ntabwo babishaka oya njyewe nigeze guhimba indirimbo ariko mugiye kuzatuma nyikora ndashaka kuzahimba indirimbo kibazo ni nyivuga wenda abandi barayihimba ariko ntabwo bakundire ntibayiririmba nkanjye njyewe ndashaka kuzahimba indirimbo ivuga ngo akarenze impinga karushya ihamagara akarenze umunwa ahubwo oya njyewe nzavuga akarenze impinga akarenze impinga kuko njyewe kuvuga ngo akarenze umunwa wese njyewe naravuze aricyo navuze hari se hari umunwa mu ifoto siravuga mu ifoto harimo umunwa wanjye se oya n'undi muntu n'undi muntu oya kandi ku ifoto nabonye ni ikisuzi cy'ikinyamakuru nasomye kankubwiye nk'iriya foto njyewe mba mbona ari nk'ibintu bimeze nka byenda gusetsa wowe iyo ubireba nagize imana uwabikoze akora amafoto atandukanye yakoze amafoto abiri positere wowe ni atatu ubwo wowe wabonye abiri njye nabonye amafoto abiri oya ni positere nabonye ifoto ya mbere wicaye gutya wasinziriye ngira ngo kwikese oya njye nicaye mu ntebe wicaye mu ntebe akaba hafi hari ikesi iyi ni umuntu wayashyize hari ikesi n'intebe yashyize na ya nzoga izi ngizi uyu muhungu akunda kumva hari n'intebe yashyize ni umuntu waje akuraho intebe ashyiraho ikesi aterekaho inzoga none abikuraho nawe yicaraho yicara no ku ikesi afatamo pirimusi ahita yifata none uzarebe nk'irya foto kugira ngo wemere abantu bajye banareba ibintu ubishyuhire cyangwa ubyumve unabireba iyi si tugezemo irimo ibintu ntaramenya neza ariko bibi icya mbere nicaye mu ntebe y'umutuku urambona ndasinziriye mfite n'akabaga mu ijosi ariko kuko wari ugafashe neza ugakomeje wagira ngo rero ntagafata wowe se wumva agatotsi kagutwara ubundi wamfotoye ntiyari no kukantwara uragagundira
ahubwo Imana yaramfashije ndaba barankoze nibirenze biri. Wowe uzareba rya mafoto. Ngera abonye amafoto abiri. Iyo ngiye imwe wasinziriye hano hateretse icupa ryiri yanzoguriya muhungu ndikubwiramo. Yego. Eh. Nago nzuko yitwa. Inye. Iyo nzoga. Oya ni nzoga yitwa Primus byanditse. Oya hari iyo oh no harakayoga gatoya. Hari utuyoga biti byuma. Njewe na uzazo mingu kameneze bamfotora sinarebaga sinahagurutse sinabagurutse ngo mbibone nago nanze ko byanabaye bira bintu byiherere byagenze gute bira bintu nico gisobanuro cyuko abantu tugifite abantu babi kandi hano byagenze gute tewo njewe nagiye ahantu kuga murabona turi mu bihe by'imvu nkuko ndi hano nyine n'ubu ngubu turugamye nuko abantu batature noneho nuko imvura itaragwa cyane njewe nugama hano hari nabantu benshi noneho nje nari mvuye mu murimo w'Imana mu giterane ndagukubita uranyumva nari kunsakoreza nimba wowe umbonye kuri stage bampa indirimbo cyangwa ndirimbo wangirira nimbabazo nje ngira ukuntu norohera abantu ahubwo abantu batangiye kunshiramo nimba nabyita nko kunyereka ko nanjye nkwiye kujya abantu mbagora uziko nje nshobora kujya kuri stage nkava ndirimbo indirimbo 20 urangize ya mbere bati teho duhene cyane rwose abantu bavuze induru ugize ahantu ugera nta kuntu utagwa gacu uba warushye wabize ibyuya bagusakurije utameze neza kandi ayo bagora nayo ahantu nugamye kubera iki ya moto twaza tuvuga ngo moto yarangushije ya moto nanone n'ubundi imvura yaraguye twari tubaye nk'abageze ahonge umumotari arambwira ati rero njye ibintu sinabivamo imvura ibaye nyinshi mpamagara umuntu wari urimo anyobora ahonge arambwira ati nimba muri aho ngaho n'ubundi mwahageze mureke yigendere imvura nihita turaza tugufata hari hehe hari za gasanze hano na buryo ndicara gusinzira rwose ni ibintu bisanzwe abantu bashaka kuvuga ngo kuki wasinzira ahantu hatariho aho abundi ko hagenewe wasinzira hatariho aho hagenewe gusinzira ni nese hano wasinzira teho keretse utananiwe ariko nanjye sinarindi nkaha we umuntu yagushyira nka hariya mu nguni ahantu abantu begeranye bose barimo biyenyegeza bahunga amashayi ahubwo buriya nagize ubwoba sabe naravuze nk'umuntu wamfotoye akuraho ibyo byuma bye yicaraho na Primus wenda tuzajya kubona tubone bicajeho n'umugore nawe afite none se njye ntawe mfotoye muriwe n'uwo mfotoye simuzi unambwiye ngo nsubire inyuma njye muri botike narimo ntaho namenye nagara ahantu ntuye urumva cyokoze ikintu ndi gukurikirana nzakora uko nshoboye nzamenya uwabikoze n'icyo yabikoreye tureke no guca ku ruhande ese koko ubundi bibaye biriya bintu aribyo ndimo kubinywa umuntu yemerewe kumfotorera iki ariko se wamugane ariko wamumfotora umbaze ariko uri umustari mbese nambuye muragira ngo mutange ibimenyetso barandega ideni hari ibintu njye nshaka kubwira abantu abantu bajye bareka gushyushya ibintu ubundi mbaye nabikoze koko naguye nibyo sibyo hanyuma nanyoye ariko se nanyoye iriya Primus cyangwa nanyoye kiriya cyuma none se uwashyizeho icyuma akagarura na Primus naravangaga hari ikirahure turi kumwe se uriya ndamuzi kandi yari afite Primus uwamubaza njyewe ndamuzi iruhande rwateretse icyuma oya ntabwo kinteretse iruhande giteretse ku ikese kandi bakuyeho intebe ya sheze noneho njye biriya nabibonye byarangiye impamvu wabonye nanabyihoreye nkanga kubivugaho uzi iyo ariyo nese unama mvuga iki njyewe nzi izina ryanjye icyo ari cyo uriya iyo aba ari umuntu muzima dufite w'umunyarwanda muzima ushaka ko abantu baguma mu mahoro imitima itekanye buriya uriya muntu ni mubi urwego wamugereranye rurenze urwo ntekereza none se tewo uriya njye ntekereza buriya ntiyana afite n'uburozi ntiyabwishyira ku muntu usinziriye we none se tewo uzi neza ko uri umuvugabutumwa biciye mu ndirimbo cyangwa no mu bundi buryo kukubona ahantu hari inzoga icya mbere icyabaye ikibazo mu bantu uko mbitekereza nanjye ntabwo mbizi ni ukukubona wicaye ahantu hari inzoga none se nanjye ndahita ngusubiza harangiye nta nzoga nahabonye mpabona umufuka urimo ibintu ntazi nimba ari ibishyimbo nimba ari amasaka nimba ari akawunga nkahabona za pampekisi ni muri botike hariya si mu kabari usibye ikesi bazanye nayo itagaragaza amacupa yo kwicaraho n'icupa rimwe na kariya kantu wamenya barabikuye wenda baranabiteye bati reka twifatire ifoto ahubwo uriya yabifotora basi akanshyira ku ruhande ati urabona ko wasinziri kuki yabikoze akajya kubijyana muri pabulike nabonye abantu baravuze ko tewo yubuye ubusinzi bivuze ngo
hari abasanzwe bagutekereza bivuga ngo nigeze gusinda yego hari abasanzwe bagutekereza nk'umusinda hanyuma nasindiye he nahe keretse ababivuga bo batanze ibisubizo nyine ibyo bintu nibyo kwitondera urumva bijemo kubisobanura ndaga nkubwire sabe ikintu ngewe maranira muri nge nge maranira kubaho kubaho ngewe nkabaho kandi nkaba mu mahoro urumva nicyo kintu kandi mba numva nyifuriza nabandi ariko nk'umuntu wamfotoye ntagaharanira amahoro mu bantu aharanira iki buriya aharanira amatiku inzangano urugambo n'ese biriya bintu uko nkubaza ko bimaze icyumweru ni igice byunguye sosiyete abantu baragututse abandi bakoramo inkuru nyine si bitutse byantwaye ubu n'ubu ngubu uwantutse wenda nko kuri comment uwamuzana live none akavuga ibitutse byose ashaka akabimbira akagenda yakunguka iki yakugukagire ko yimaza gahinda agahinda se yari yagatewe ni wote agahinda ni uko banyifotoreje bo bafite icupa niba se wambonye nsomana n'umugore umunwa ku wundi kandi ujye ureba ikibazo tuba dufite ese wambonye iryo cupa ndifite mu ntoki ese bwo mbonye igisobanuro kirimo kubibwira abantu ni iki nese ni muhe yangiriye oya nuko ngo bagaragaze ko abakozi b'Imana batwihishamo ngira ngo niko mbitekereza nge ntabwo ibyo kukwihishamo nabyemera hanyuma kwihishamo abantu no kujya muri boutique kumugaragara ahubwo yakabaye wenda yamfotoye nk'abantu mu nguni nihishe burase nari nihi nyine ko uriya muntu babona kwifata atari tewe oya urya muntu nige ibyo kuvuga ngo sije byubikuremo hari n'abavuga ngo sije hari n'abavuga ngo ni za kera nagari za kera yego ni umuntu wabikoze uteye kuriya ufite umutima we ubishaka umeze kuri abarokore babyakiriye bate nta murokore uragira icyo ambwira abantu barambwira ati pole sana abantu baguharabitse ese wowe ntubibona none se ko ari bwo buzima nk'ubuzima bwo kuharabikora ngo tukwa ese ubu nibagera aho bagashaka undi bazajya baharabika njye bakandika babona barabona njye ifite aho guharabika ntihashize njye mparanira kubaho mu mahoro uko nabaho kose nirinda induru nirinda amahane nkora uko nshoboye kandi aho guharabika harashize njye mbona ntahahari se harabura iki nta hantu hasigaye ho guharabika hikize naje hano kuri kamera ndemera ni njyewe nakoze ibyaha ibi n'ibi nakoze ibi buriya ni uko twabishyize ni nko mu mpfunyapfunyo none abantu bazatuma njye kongera kubatekerezaho neza ntangiye kuvuga ati bene wacu ni abagome bene adamu oya bene adamu ni benshi ni bose ariko njye reka ndebe nose biriya byakozwe n'umushinwa ni umunyarwanda none se abo ni bo bene wacu rero ariko ushobora gusanga n'umugande wabikoze nta mugande wabikora ajya he se hariya biriya se byabereye i Bugande si hano mu Rwanda se neze hagira abantu bose wowe hari ahantu uzi hari botike icuruzwamo umugande ari botike zirahari hehe Katata se n'abagande babaye. None se abagande bacuruza ibyuma by'imodoka. Ariko ari ibyo ari ibyo. Na mugande ucuruza botike. Ari ibyuma basigaye bango. Uzaje yo tumusure. Mubaze ni je bareko se bo. Eh, tujye bareko. Ogambo cha. Ogamba uluje. Ukora biki wa no. Biki ngabya kurese no. Iye. Ariko sabe, usibye ko ejo bundi nigeze kwiririmbira ngo ibimene. Iriya video rero. Nabonye hari abarokore bari kwihanahana bibaza kandi navuze ko ibishishwa bibaza niba n'uwundi hari ubutumwa burimo ku mukristo nka te hanyuma wese ubwo afite yabunyujije nimba njye natanze buri akabona nta burimo ubwe we wafite buzima abunyuze nawe azagakore nka kariya agatanga ubutumwa kugira ngo kanyumuze akanjye kuki wakoze iriya video yavuga ngo abantu bazanye ibimene by'amacupa ubicamo oya abantu noneho bazanye ibicupa naravuze ngo ubushize nababujije kuntega ibimene by'ibicuma nabwo yari gasopo ntabwo sabe usibye ko tuzano tukaganira ibintu dushakisha ibintu byo kudu navuga ngo reka mvuge wenda byo gufasha n'abantu bitari ukubakomeretsa hano ntabwo navuga amagambo y'urukoza soni hano sinavuga amagambo yo gusesereza nawe ntiwankundira ngira ngo nanacitswe warikata tubivugiye hano ubundi gusebanya abantu bibamarira iki hari urubuga bajyanye hira foto ruriho bene data dufatanye no kuririmba urumva umuntu akavuga atari ko nk'ibi mubizanye ngo bitumarire iki nimba wabibonye iyo ubishyira nyirabyo ese umuntu waza nta muntu n'umwe
Lebe gihe bimaze kimaze cyumweru. Wigeze aca ku ruhande ngaza nshire ku ruhande ati nyamuneka. Mukozi wima. Ashwe. Nukuvugira iyo. Mugiye kuvugira aho ngaho no mu magroup. Njewe njya kumva ngabona umuntu arabibonye ngaza ibi bintu nibiki. Ngo busa si ibyakera ntago ari ibyakera. Twari tugeze kuri bya bimene by'ibicuma wabushije ko bagutega. Buri yanjye w'ikintu nakoze. Kuko wabitega tewe. Nagari njye genyine. Ahubwo ni njye ugaragara. Nuko ndi mu bantu baboneka. None se ubu ngubu nta basinzi wowe urabona banagendana inzoga mu ntoki. Erega wowe urundi. Ubundi si ikintu kirango umusinzi ni ugusinzira. Oye ya hari gihanwa akagwa gacuho. Akagwa gacuho se ubwo wabonyoye izingana iki? Eh hari gihe umusa ukurusha imbaraga. Ibyo ntabyo nzi. Nyine nuko utanywe inzoga. Ahubwo umuntu wasinze abeshyizemo imbaraga. Yumva imbaraga usinzira se gute. Oya hari igihe ntugire mama video se. Gusinda ni imirwano ku buryo uruha. Oya. Ahubwo ikibazo njye nibaza kubera iki umuntu yari muranywa inzoga. Itamanuka mu maguru aho gihita uzamuka hejuru. Banyweyo. Oya. Nyine umuntu ayinywa bamucuritse ku buryo ijya mu mutwe aho yakamanutse mu maguru bishobora kuba ibyo n'ubumenyi bufitwe n'uwayikoze ariko inzoga ijya mu mutwe tu iriya video kubera iki wayikoze iyihe iriya video yo kubuza abantu kugutega ibi ndi umuririmbyi ariko wabiririmbye nyuma y'uko iriya foto igiye hanze none se wowe urabona nari kuyibiririmba mbere nshaka iki n'ejo naririmba ibindi ahubwo mugume mwicaye mutegereje indirimbo hariya washaka kubabwira iki nashaka kubabwira ko ibintu barimo ni uguta umwanya kuva ku munsi foto yasohokeye kugera kuri uyu munsi ibyo bintu wabyamamaje nta muntu urabinkubitira urushyi nta n'urabintukira ahubwo babimpera pole mbwira n'umuntu wabikoze ko yahombye byatumye n'abantu muramenesha n'amabanga bongera kungirira umutwaro baravuga bati tewe waracyafite ikibazo na rubanda hari abantu batanezezwa n'ibyo nkora byaguhombeje iki mu buzima bwawe bw'ubuhanzi no mu buzima bwa famiye nta kintu byampombeje nta n'ubwo ntekereza ko bizampombe buriya madamu ntabwo yabigizeho ikibazo nimba hari umuntu wihangana ku isi madamu wamwereka icupa ngo umuntu afite icupa baramuzaniye abana mu rugo akihangana barenze umwe wowe urabyumva baramujye imanza zose zaburanywe na zaregaga tewe abana n'abagore n'umugore wanjye waziburanye nabaho ntabwo ndajya kubiburana wamwereka icupa wowe yaraburanye izo manza ibyo bintu yarenze tewe ya mvura yawe iraje rero twimuye twarabimenyereye dukora ikiganiro imvura ikagwa twari tugeze ahantu uvuga ko umugore wawe nta na kimwe atihanganira kibaho ku isi nyine warumbwiye atubwo umugore wawe nimba yarabonye ari amafoto yabyakiriye atabyagiye mbese uri gutekereza wenda kuba bikoze avuga gatereka ndusenye none nabyo birashoboka ntabwo tuzi intego yari mbese urani rwasenyuka ntabwo bishoboka nibyo nindimo nkubwira nabwo ni umugore bazaniye umwana umwe bakamuzanira babiri bakamuzanira batatu wenda ndekere urarekeye ubwo bivuze ngo hari abana hanyuma umugore wagiye kujya none se abana nemera ntubazi ntabwo mbazi nzi wa wundi wa wamu njyewe hano nabivugiye niho turi ko mfite abana ba batanu hanze bane aka nkaka karagonze keretse shagusaga rundi mugore rivuga ati hariya bahirye ndo wanjye yanze kugendera nabazaza bisobanura ati dore yahirye kamwe wowe n'icyo kibazo mfite ntabwo cyari cyo kibazo mfite turi ku bintu bijyanye n'ibya n'ibimaze iminsi bivugwa yego ubu ni nari nzi kuri bumbaza iby'indirimbo nabikubaje kambaza iby'amakuru uzi ko mfite n'ibibazo byinshi bisanzwe ariko biriya nanjye nageze aho mbona byashyushye oya byaharahiye niko bavuga n'ubu abantu b'abapotire abashumba baracyanyohereza ati wabibonye ati jya ubura kugenda wicunga reka nkubwire ikintu navumbuye muri iki gikorwa nasomye bibiliya nsanga nta hantu yesu yigeze atuma umuntu umwe yatumaga babiri niyo mpamvu uzumva bavuga ngo Petero na Yohana ngo banyura ngo ahana ngo bajya ahana menye impamvu buri iyo mba ndi kumwe n'undi muntu wanjye ntabwo nari no gusinzira yari no kubanganiriza n'agatotsi kantwara kankomakoma kugenda wenyine nabonye mikosa ntangiye kugarukira abantu bashaka ba bodyguard n'amatimu ibi bintu nihaye byo kwitangira abantu sabe narababaye njyewe nitangira abantu nkaborohera cyane cyane abapasiteri
nkaborohera abantu bakantumira nkijyana njenyine nta n'ikintu gifatika bampaye mudama akambwira ati genda ukorera imana aho yadukuye urahaza ariko ubwo nangiye kugira ibibazo mu mayira ndi njenyine umuntu wamfoto yaza akaguca n'umutwe none se tewe uriya muntu wamfoto yagusiga n'umurozi ku munwa usinziriye uri wenyine twugamye turi benshi imvura ihise abantu barigendera none se bose baragenda wenda bafite nibindi wabo banda gukuramo imyenda none se ariko uziko umuntu ananirwa uziko ndiye gitarane nari mvuyemo ne naririmbye indirimbo zirenga 20 abantu bankomera bamvugiriza indurungo kubitutababarira ngo mukongera bugacya ariko ngiye ngenda ngenye ikindi kintu cyanteye umutima navuga ngo ni umutima mubi nibajije ubundi kuki kuki ntagira imodoka imvura yigwa ndi mu modoka nari kuguma mu modoka yanjye nari gukomeza urugendo nkagiyonje ubundi ziza moto ubu nikoreye imvune ya moto kandi bimvuga nibyo buri munsi umugore arankanda ndashyiraho za pomade ndamira ibinini nkashyiraho nizo stress abantu banyohereza tewe ihangane mbabarire mbabarire cyane kuba nkugaruye muri ibi bintu ihangane bino byose ni ingaruka navuga ngo wenda usibye ko mpita nigira nkaho bitabaye oya ahubwo mpita nishinza n'ibyaha havuga ni wenda ibi biraturuka wenda ko hari amafaranga runaka mbona akajya muri ibi n'ibi wenda bitewe n'amafuti nigeze kugera ariko se abantu bangendaho kugeza uyu munsi ku buryo umuntu agera kuri uru rwego icyo gihe nibaza nanakikubajije mu kanya byakoze iki ku muntu w'imbere kuko umuntu tubona atandukanye n'umuntu w'imbere yarababaye ubusowe wakishimira kubona iriya foto usibye ko twakishijwe bya nyabyo abantu bazabyemere urumva dukizwa neza dufata imyanzuro avuga uti nzaba muri ubu buzima bumamaho n'uyu muntu wabikoze si umugome uvuga ko ari bya nyabyo ariko nabonye bamwe mu bakristo bavuga ko waguye uzabanze ubaze abantu igisobanuro cyo kugwa cyo kugwa ngo ni ukunywa inzoga cyangwa biriya wagiye ushinga oya apana ntabwo ari ibyo ngibyo gusa igisobanuro cyo kugwa bibiliya kivuga hiki ntabwo nzi bibiliya nimba utanayizi reka nkubwire amagambo nk'abiri cyangwa nkubwire rimwe kubera umwanya bibiliya iravuga ngo wa mwanzi wanjye we winyishima hejuru kuko ningwa nzabyuka yego uracyumva yego ariko ntabwo nze kwigisha bibiliya ariko ayo ni amagambo niyo wajya muri bibiliya yo muri telefone ukabyandika wabona aho biri njye nta nubwo ndi ku byo kugwa n'ubu nonaha ntabwo nimba ari ukugwa nanabyuka ahubwo njye turi ku kibazo uyu muntu akugenda wo kugera ku rwego uzareba ry'amafoto njye ari amafoto kugeza ubu siyo ndeba ahubwo ndeba uwabikoze ureba ikiri inyuma y'ifoto ndeba uwabikoze n'ukuntu ameze muri we nicyo yashakaga none se utekereza ko wabikoze bari afite iyihe ntego teho njyewe ubundi wababaza ningeze no kumva umuntu avuga ku rubuga rumwe rwo ndiho numva aravuze ngo bapasiteri ngo mushake ukuntu ngo mumuhagarika ngo mwongere mumuhaye pose ngo n'imana yamuhaye pose ibaze umuntu uzi kumenya ko imana yamuhaye pose njyewe nkora sinduhuke nkasinzirizwa n'umuruho w'uko narushye none se nkorera se nkorera nyina imana yamuhaye pose mu murima wacu w'imana ubyarize njye ko nkora sinduhuke utekereza ko ni iyihe ntego bari bafite ababikoze dufite abantu bakiri abapagani mu miti bagira amashyari bagira inzangano wowe mbonye no mu mafuti wakabaye umfasha kavuga uti mwene data tewe wowe nzu uririmba ni wowe uri kunywa iyi nzoga ni wowe uri gukora ibi bintu nyamuneka nyamuneka ariko se nimba dufite umuntu uvuga ati reka muhengere urya yagutera n'icumu ndanabisubiramo kurya nari nsinzire njye mfite n'ubwoba nuko nta hantu ndumva ndibwa hari ifoto mfite banyemuye noneho nahindukiye mureba nimba ari we wanyebanuye nimba ari njye wihindukije yanagushyira uburozi ku muntu neza te wari usinziriye bingana iki ku buryo bagukora ibyo bintu byose nta muntu udasinzira tujye muri google nkwereke abaperezida basinziriye mu nama nkwereke abantu navuze amazina tubashake abantu muri komenti baza gusinzira ninde se udasinzira ibitotsi bizira igihe bishakiye nzaguhatumire mu rusengero abantu basinzira ubareba n'abadiyakoni basinzira ku muryango bicaye barindiriye kwinjiza abantu bari muri porotokoro akavuna ijosi agacumugara none se tewe ubu se ndaye naraye mu masengesho ko dusenga ibikumba
nka kandi yo waraye amasengesho nti waryama ndatanga ubuhamya ndimo ndavuga ngo bimwe naciyemo mbwira abantu nti Imana yarangaruye abandi bandi inyuma bongere bandasimyambi bampinguranye bira bintu byarambabaje na nubwo nakuryarya uyu mwaka urangiye mbabaye uyu mwaka urangiye na nibizagera no mukwa mbere nzatangira nundi oye kubabara bireka nese nubihe nujyana nabyo bizakumarira iki narababaye ndanarakara kuko nabonye naha abantu babi barajya biransaba kuba maso cyane none se tewe kubera iki bundi izi drama ziba kuri tewe cyane muri ADF nabandi bibabaho nuko bitasakuza ubu Rwanda rwose ni njye ubebwa bwo ndavuga mu barokore cyangwa se mu bakozi b'Imana vuga cyangwa ati mu baririmbye ndavuga mu bakozi b'Imana kuko hari abanywa inzoga tu nange ubwange nzi ariko ntabwo nyambibona byasakaye kandi noneze ko ari njye ubivuze ndabaza banywa inzoga cyane ariko ntibisakuze donc nuwabivuga ntibabihagaciye njye gukoresha imvugo ebyiri Imana ishobora wenda kubinkunda cyane ariyo mpamvu nguma ngaruka nkuba abantu banyibutse ndi kujya kubona nk'umuntu arampamagaye ati amakuru ati nari maze igihe nakuvugisha atari ko nabonye ifoto urumva nk'iyi foto iri no kunkorera akazi nuko ntakumvisha rekodi wenda byaba bibaye imihangano ngo wumve nk'umuntu uri kumbwira ati ndakoherereza amafaranga gute kabantu bari kumbwira ngo ubu ntawe ukigutumira ngo nta muntu ukikwikoza ngo bakubonye mu kabari hatabo bana bawe numvishe ari imirundo uri kubaha iki nkamubwira nti ndabaha ibyo nabahaga ntariko nyine nibyo birahari ubuse wajya kuvuga byose tewe amaherezo naya amaherezo nuko ubuzima turimo tuzabuvamo buzarangira ubu buzima tubamo sabe buzarangira bwaba ubuzima bwiza bwaba bubi bufite iherezo abantu bandwanya batandwanya kankubwira ikindi kintu uyu munsi ni turi mu 2022 turorere kuvuga ukwezi n'uko 11 n'amatariki ndayaza ubu iyo aba penina nahana reka tuvuge hana penina tumureke iyaba n'uyu munsi hana atarabonye umwana penina yari kuba kimutuka amutukira iki amukuye hese ho cyangwa wari bari gupfa bagasaza bikarangira ibyo gutukana bikarangira penina kabaho yarabyaye na hano yarapfuye atabyaye iyo biba bakiriwe nibi rero ni ibintu bizagira umva bigomba kuzarangizwa n'urupfu nta buryo sosiyete yakwakira tewo ikamufata nk'umuntu usanzwe wanakora ikosa niba ari nikosa ubundi za sindi umuntu usanzwe donc bikajya uburyo bikemuka apana je sindi umunyapolitike sindi umupasiteri urumva sindi umwapoti nibyo byose nta na kimwe nteganya ndi umuntu usanzwe wahisemo gukorera Imana ndirimba kandi ndayikorera kandi Imana nkorera nizera nashidikanya neza ari nayo yampamagaye ibi sinabyize mu ishuri imyaka maze mbikora hari n'abaje nyuma yanjye birabananira barabireka barabiheba bafite n'amafaranga Matches barahari rwose ntabwo nenda kuvuga amazina baje mu muziki ndimo banawunsigamo nizo nduru zivuga ngumamo n'ubu zivuga nzagumamo Imana itaravuga ngo hari ukundi nkugende ndacyahari nimushaka muzaza n'amakesi nushaka uzansangane ikintu cyo banywa kinini niki wenda nanagihobeye ndacyakorera Imana ariko abantu mbona hari ababishidikanya ubu ngubu abantu batumye ndakora Imana kwa Tewo kurashidikanywa gushidikanywa hose nibo nkorera nimba aribo nkorera bazanyirukane mu kazi ndumva ikintu cyatumye menya ko abantu ari abapagani umuntu yari handagaje aravuga ngo Tewo ngo mushake ukuntu mu muhagarika uzi ko njye n'uyu munsi tuvugana njyewe ngihagaze ariko ngo waraguye gute se kandi bagenda berekana ibimenyetso bati dore noneho yageze ku nese ibimenyetso bari kwerekana nibyo byampagaritse ibyo nahagarikiwe ni ibintu nasabeye imbabazi njya no mu itangazamakuru nshimira Imana abantu barazimpaye n'Imana hasigara agatsiko gatoya k'abantu nimba ariko naburase n'abantu bakeya ngo bakibyibazaho ngo mube muretse muba muretse muzi imperuka izaba ryari urindira ngo mbe ndetse nagusabye imbabazi uzinyima urindiriye kuzazihande izo mbabazi zanjye mutinza mukatisha ngo mube muretse babona ari nabo bavuga ati mumushakire ibindi bimenyetso ni mube muretse nababujije bareba imyitwarire yawe imyitwarire yanjye ntunze urugo rwanjye sinigeze ndusenya abarundi baravuga ngo ni ukurusambura utumye aseka kubera ko wazanyemo umudamu mfite umudamu wihangana
birimo kunsaba kuzashaka ahantu ngashaka n'abaterankunga nkamuhi igihembo kitarama foto gifatika abantu bakavuga ati dore igihembo kigenda umugabo yahembye umugore wamwihanganiye uyu mudamu wa ari amafoto ntakintu yigeze bivuga ko yaracecetse akibibona nyine yarasetse ariko z'ubwo wowe usibye wenda iby'amafoto nibyo navuze ngo byabana wibuka ko twebwe turi abantu nge na madamu twakoze ubukwe badutwara mu modoka basunika itaka imeze nk'ingorofani ibyo birarangira wazana wowe amafoto abantu bazitunze tunaturanye nimurebe iki kiganiro murabizi mugenda bari kwisunika kandi twahisemo kugenda n'amaguru iwabo barabyanga umuntu angira inama tuzana itaka yashaje bakuye mu igaraje tuyijyamo baradusunika n'abafiye doneri keretse marene wenyine barasunika uwo mugore uramuzanira amafoto wowe uzuwari we uwo mugore ukomeye tunamureke tujye kuri twe hari akantu wavuze uti umuntu w'imbere yarababaye n'ubana cyarababaye tewo ibikubaho ni wowe ubizi ni imana yawe nta muntu w'inyuma wabimenye umuntu w'inyuma mvuga ni ngiyewe cyangwa abangabo bona bari oya wewe warabimenye uzabukunsu rero gubu wansuye ubundi najyaga ngusanga aho rireba ushyira message yawe ukavuga utereka nshakete wagira iki ntambwira kuko nkunda umuntu w'imbere n'iki cyamubaye ejo hari n'undi muntu wansuye reka mushimire arahita yimenye w'umuririmbyi umwe rukomba nsanga mu rugo arambira ati avuga ati subu urumva umeze ute hati ko njya ku rubuga rw'abahanzi nkumva induru hati nkumva bavuga ngo barabibonye barabihamya hati nkumva bavuga ngo kizwa neza ngo ureke kuvanga vanga hati ngenje kukwirebera iyo wungu wihamya ari we waje nibura uwo muntu w'imbere byamubayeho rero te kuko ntago ari we wenyine wowe uri kimenya bose niko nabivuga bose babireba na hano ni kuri bose babireba yego umuntu w'imbere ibimubaho ntabwo inyuma bigaragara mu byukuri ushaka kubibona ukabirenza amaso ukikomereza ariko hari ibikomere bisigara muri wowe inkuru zikuvugaho n'ibikubaho byose ni iki birema muri wowe dushingiye nko kuri aya mafoto wavuze ko aguharabika atavuga ukuri tureke nibyo usibye yuko twebwe tuvugana gutya ndongera ngo usubiremo nkubwire ngo tugerageza kuvuga ibintu byagira icyo bimarira sosiyete yego bitari izo nduru bitari ayo matiku ariko ngewe ikintu binsigira nyegubwi binyereka ko abantu dufite n'uyu munsi muri sosiyete tugifite umwanya wo kwigisha haracyariho igihe cyo kwigisha abantu cyo guhugu abavuga ubutumwa niba buvuge turacyafite abo kubwira ubutumwa bwiza turacyafite abo kwigisha uko umuntu abana n'undi turacyafite abo gukuramo nanjye ndabyita nk'ingengabitekerezo nk'ubu se nk'uyu muntu wamenya atekereza iki aba ufite ubugome turacyafite akazi na leta iracyafite akazi ko kwegera abantu bakabigisha abantu bakamenya bakagira urukundo ubushize nabwiye abantu ngo abantu nibatabungabunga urukundo twirirwa tuvuga ngo babungabunga ibidukikije babungabunga ibikorwa remezo n'urukundo muruzane kuko nirubura bazabisenya ku ngufu abantu bameze gutya mu bafite ari igihumbi batumara umuntu wabikoze se arimo arakureba wamubwira nubarandeba nimba atanandeba uwo baziranye azabimubwira yarampemukiye rimwe nimba byari byo ndimo kunywa inzoga nibura yari gucunga riracupa kari nterekaho basa cyangwa ukarishyira ku kabiri wende naba ndifite akabifotora yari kubanza akanshyira ku ruhande yaba ari umuntu muzima utarwara uriyo ni umurwayi umubonye wamujyana nk'indera bakamusuzuma cyangwa no mu bindi bitaro biro bintu ntabwo byoroshye ubu ko mbwiye ariko sinkujyana mu rubanza sibyo ko vuze utigenza abantu bazinywa ko batabavuga barahari hanyuma kubaza hari ubwo urabazana hano n'urumunyamakuru ubwo wowe urumva uriya adakwiye kumera nkawe nanjye noneho nkubwize ukuri nanjye hari abonzi noneho nimba ugira ngo tuvugire ukuri hano hano rega imbere turi imbere y'isi yose umuntu uzankundira ko mvuga ukuri azankunda uwanga ukuri nawe azagende ndetse agenda agiye kuko njye nkunda ibintu by'ukuri n'abadukurikiye bazi neza ko hari abanywa inzoga b'abakozi b'imana njye ntabwo nzi umwe ntabwo nzi babiri ntabwo nzi icumi ntabwo mbazanye hano babaho urumva nanjye narazinyoye reka apana kunterekaho amacupa njye nanyoye inzoga ndanazisinda neza uzivaho ndabireka tabyihorera hanyuma tewe ku
kumva ko gusa nigeze kwemera ko nazinjye uka aho mbonye ukambara ndose Te ucyo nshaka ko dusorezaho hari byaha bibiri Waretse tugakomeza ntidusose Hari byaha bibiri isi tubamo si tubamo ubwo ninyivuga uhereye hano nge nawe turi cyangwa hano kuri YouTube n'ikiganiro cyanjye Hari ibintu bibiri bifatwa nk'ibyaha bikomeye cyane iyo umuntu kigaragayemo gifatwa nk'aho ari cyo cyaha cy'ambere kibaho kibi kibaho kwisi Yego cyari cyane muri mwebwe barakore Kuba umuntu wamubonye mu ka Ngo gucyutemera ko nawe uri umurokore ko banza vuga ati muri twebwe barakore n'ese barakore ni kandi baje bambwira yuko ikibi cyanjye ariko ntari umurokore Sigeze kubikubwira Kutari iki ko ntari umurokore gi Sawa eh Nyine barya babikwita babona ko utari umurokore Ufite nabandi bavuga ko ari wowe murokore Ntabwo ndi umurokore nyine buretse nkubwire Hari ibintu bibiri cyane bibiri abantu bangura unuka cyangwa se bavuga mu buryo ngira ngo niyo Imana imutumye imubwira ibyo bintu bibiri cyambere hari ugusambana hari n'inzoga bikaba birarangi nibyo mbona bati ihana ubusambanyi yetewe yarasambanye tewe n'unda mu inzoga icyo nshaka kukubaza kunywa inzoga ntabwo ndakubaza rega si bibiri se nibirangi nyine ntabwo ndakubaza gira vuba nashyushye ndashaka kuvuga Nshyushya gira vuba Rekera wowe warumbwiye ngo bibiri ngo bavuge ibyo bibiri nibyo byonyine bituma bigaragaza ko umuntu yaguye kuko rekera ndikumva uri kuntinza kunywa inzoga kunywa primusi urwagwa rw'ibitoki ubushara burimo imisemburo ibyuma nguvu mutimbure mbogo mumena umutwe dundungo mubiri rw'abavuga ibintu byose ibyo bintu icyo cyonyine kinganya gaciro n'ubugambanyi umuntu wakugambanira uri inzira karengana biranganya biranganya agaciro n'abaruzi umuntu waguha uburozi ugapfa oye none se kuki ibyo babyamamaza ubusambanye reka mbyeme ariko jyewe buriya n'ikindi kintu nenda kukubwira jye mbona ibintu abantu baremereza atari byo biremereye ahubwo ni ibintu bishize mu mitwe jye ntabwo nshyigikira ubusinzi urumva sinzanabushyigikira Sina nabushyigikiye n'umuntu uzi ko asinda nyine abyirinda umva ikintu njyewe nemera nemera yuko abantu baranywa yego ntibanasinde cyane ntibanarwana neje akongera akamara umwaka ko agatunga urugo rwe kugeza akambika umugore we aganasa neza hari abantu babijyamo bakabyimariramo njyewe abantu nibongaye Kuko njyewe ntabwo waza kumbwira njye simbushyigikiye ariko n'ababikora ntacyo mbashakaho izi nzoga banywa ntabwo zasoreye leta aho bazicururiza nta misoro batanga ntacyo zimariye igihugu kandi no mu ijuru tuzabasangayo oya wejya mu byo mu ijuru bazajyayo ndasoreza kuri akagaka oya ahubwo banza banariyo nabyo ntabwo wamenya ko ntawe urajyayo njyewe nigeze gusoma inkuru ndakoresha bibiliya nsanga umuntu witwa Noah yarasinze ngo umwana we w'umuhererezi aragenda aramubona yasinze yambara n'ubusa ngo agenda yiruka ajya kubwira abakuru bati nimuze murebe ibintu papa ari gukora ngo abana harimo undi mukuru abyumvishe ngo ahita afata umwitero cyangwa umukenyero ngo agenze umugongo ajya kwambika se wambaye ubusa apfuka ubwambure bwe hanyuma birangira bibiri bivuga yuko urye wagiye guhururiza se ise yaramuvumye hanyuma wa wundi amuhesha umugisha ko nasobanukiwe nibwo usobanurira ngo ubundi gusinda byahozeho byahozeho nyine ahubwo ubonye umusinzi yakamugiriye ibanga akanamufasha yego akamwambika niba yambaye ubusa akamwambika ntamufoto wabona wasinze agahita kurya karati ngwino nkubwire hano nyuma kandi umusinzi ahita yumvira abazindi niba bakigorana iyo wasinze neza ngo uti ngwino nkugurira irindi washaka ugahita umushyira nk'ahantu gakinga uti sindiramo wenyine bitwaye ta hawasi abo nibo bantu dukeneye ubu ukundeba hano ukumbona turi kumwe nibyo mvuga ubona mbonye umusinzi namufoto oye cyangwa namurya kara ntibyarabuye none se tewo ubundi kujya hano hari inzoga n'icyaha ubwo se siho twirirwa hari akabari se kabarokore kabaho bonyine Uyu ushaka urya gakoko wasohokanye n'abana n'umugore ahantu hose tujya ni muri hoteli mitsingi ziba zinyuraho Heineken ibi nibyo ntaza amoko abantu binywera bishyira mu birahure bishima bamanika hanyuma ngo koko wemeye Imana ukinywera agafanta cyangwa amazi ariko wagize n'ukikunyuzaho bagahita bafotora bavuga ati niwe bari babizanye ahantu ari ni mu nzoga gusa wabikura hese
nta hantu wajya uzitaba basi mu muhanda zibamo inzoga ariko ubundi ibi bintu mu mvuga none se ukurikiranye kuzivugira baravuga baturi umusinzi ukurikiranye ni kamwe abantu ni bavane hamatiko bagira urukundo bakundane mureke induru aho yindirimbo ni bari kuyireba ndago yari bari kuvuga amafoto hari mu mafoto ni bareba indirimbo naso yivuga ngo izateruridimbe azihereye no kuri ibyo izateruridimbe azinyina basinzi hoye zadunda hasa abapagani abagome abasinzi si badunda hasa ni hori badunda ibyo si bisanzwe birirwa babakomitera no mutubare babamena imiti ariko nyine nta kundi nibwo bwa mbere narakaye ariko nanababaye ubundi ni narabiretse twe tugeze ahantu nkubwira ko kugira ngo abarokore cyangwa se abantu b'Imana hari abavuga ngo n'ab'Imana twebwe tukaba bisi ngo bya biganire ngo bya bisi ibintu nk'ibyo uri mu muhanda utwaye imodoka imbere yawe harika pakiye inzoga yego utwaye imodoka ukurikiranye nayo iri imbere yawe wagenda utokesha kubera ko pakiye imodoka pakiye inzoga nawe ukaba uri inyuma yayo wagenda utokesha cyangwa umuhanda wawe uvamo oya bivuze ngo rero buri muntu n'amahitamo ye ahubwo jye ndumva umva n'ikintu dukure mu muhanda turi mu gihugu kirimo n'inganda zizikora izo nzoga zirasora kandi iyo misoro igirira igihugu akamaro abazinywa barazinywa hanyuma imisoro y'izo nzoga yubatse igikorwa remezo wareka kukijyamo ngo ni inzoga uzacyubatse cyangwa wajya muti ni igikorwa cy'igihugu neza iyi mihanda yubakwa ntihabamo amafaranga ikintu nanga ni ibiyobyabwenge nk'uko na leta ibyanga ariko ntekereza ko inzoga zitari mu biyobyabwenge ntibinemewerega inzoga ntabwo ziri mu biyobyabwenge uye njyewe narabyamaganye inshuro nyinshi tufatanya na polisi y'u Rwanda ntaho ndumva bavuga ngo nitugufata na primusi turagufunga kandi icyapa kimanitse barimo bashyiraho ati 100% karakonje ibyo bintu twirirwa tureba ahubwo ubundi ubwo umuntu yakarwanyije undi avuga ngo namufotoranye inzoga kweri noneho kuri jye none se ahubwo uzi ko noneho n'abantu buriya abantu batanze nibwo bwa mbere ubonye mfite amahane bakabaye nibura banagusengera ahubwo bati usibye wowe ibintu nabwiye abantu imyaka amaze nge narushimira uhirenze kunzana aho amacupa ibyo bintu nzanaho ni ibikize ibyo ni ibiki wigira nge nahanganye n'ibintu niyo mpamvu ubona nge nakoze ikosa ndaryeme narikoze jyewe nyiburira nana arikoze nkaryangura ari impambirira hiki nimba ntabishaka urajya kungereka ahunga ibimenyetso wowe uranyerekaho inzoga ukaninyifotoreza nk'urya wifotoje abantu bazanamureba ushobora kuba tuzuye mu mutwe iriya foto ubundi unyifotorezaho wampaye angahe nimba wamamaza primusi harayo wampaye kugira ngo agere yerekane ko muri kumwe mu kabari turi kumwe si uri wamubaza njye nawe turaziranye bagiye muri nimero ye ya telefone bagakora research basanga njye nawe twabaho hari urabipa n'undi ko hari igihe umuntu muri uwo mukara akavuga ati duhurira se gute baguha akantu duhura gute nyine duhurira mu kabari kariya ni akabari kari kuganira neza muvanda ati reka baguha akantu nawe wiguma kuvugira bari abapagani imva reka twivugire ku bibazo byawe ne duherukana ufite ikibazo cya mushiki wawe kare nabigaruyemo nkubwira akantu ko abametere nkubwira ko ari bo bantu bunganira abantu mu mategeko mwaje kumubona ushiki wanjye birakemuka byaranze kandi njyewe kuba byaranze ntago nzi impamvu Je ndakubwiye ngo byaranze yarajuriye dutegereje ikizavamo ariko ukurikije nk'ukuntu muzi nawe na zitarago twabanye nzi ko harakomeye harakomeye nta kibazo afite kuko hari abantu bahuye n'ibintu bikomeye sabe birenze ibintu abantu birwa hano bashaka ibyo bavuga ubusa hari ibintu byo kuvuga bihari gusa nk'uriya mwana yavukanye ubumuga yigeze gupfa zizinzara arapfa barorosa tutabarwa n'abaturanyi uko yapfuye angana icyo gihe niko angana nihagira n'umusura muri gereza bazamusura yitwa muhawe n'Imana Godanze nimusanga uko angana niko yangana gazuka yapfuye angana gutyo ntiyongeye gukura yagwingiriyemo byanyabyo azizinza umuntu wageze kuri urwo rwego usibye wenda ko Imana yamugirira imbabazi ariko n'uburoko yabubasha muzihameza ate muzehe yarakize mu bintu nashimira Imana muzehe ni muzima kandi ngashimira ko hari n'abantu sabe badufashije yego ubwo ni njye na muzehe na famiye Imana ishimwe cyane abantu barabyumvishe nano ku kiganiro baca inyuma umuntu akambwira tugende umugurire kaje bura rero nabyo byaradufashije ayo ji tukayiguramo imiti bakamusuzuma ubu ngubu yaratashye niyo tuvuganya avuga neza usibye nk'umuntu nyine wigeze kurwara hari ibintu bamubujije kurya arabireka n'umusore icyo nicyo gikomeye ikibazo mfite ni mushiki wanjye ariko nawe si ukumuhima nuko nzi neza ko Imana izamugirira imbabazi ubuse nkora iki
urabona nje wakamufaje nanje barahiga ngo bankubite hasi ibi bintu byose te ubicamo gute muzeha wararwaye mushike warafunzwe bati mu gihe gitangira kuva muri ibyo ngo muzeha kize bati tewe yonwe inzoga ibi bivamo ko nwe inzoga nta kintu bitwara ubivamo gute do ubivamo gute mbivamo mfite umutima ukomeye wihanga utababara se ndababara nk'iyanga hari umuntu oya ku ntege ntego byacika ndababara nkuko nawe wababara sabe ibintu nibyinshi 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 cyane wowe nagiye ngo amakuru asimbura ariko atagendeye ku murongo urumva nibyinshi cyane reka tugane ku musozo Theo afite indirimbo yitwa umuriro urotsa video ngo mwanze kuyireba ahubwo muri kureba ifoto gusa abantu babibere mu mafoto ya Primus zura bibira bishimishije miki mugiye kureba iyo video abagore kujya kureba irandirimbo banteri nkunga bintu biveyo nkore n'izindi muyisangiza abantu n'ubundi muri studio niho wasanze nibona gusanze njewe nkorera imana ntarebera ku bantu nkorera imana nta muntu wabintu ni imana yampamagaye ese ntago byo biguceneje n'icyo ahubwo ubu ngubu nashyizemo ingufu ubu nibwo mfite imbaraga nyinshi kuko mbona menye ko nyine nimba nyifite abantu banyasikotinga bashaka amafoto ngomba kumenya nanjye ubukuntu nitwara ngomba kujya umenya ukuntu ugenda ibu ndaza guhindura ariko nago ibimbangamira n'ibiriya njyewe ikintu nzira ndakize ni ukorohera abantu cyane kandi mutima mfite uroroshye ni nayo mpamvu ubona mba mbinyuramo mba mbona ari bitoya kubyabanje kubyabanje sabe yego umunsi umwe muzatuma mvuga ibintu byinshi ntaravuga jyewe naciye mu bintu birenze ibi ibi bintu ni ibintu nibyo ngibyo navuze ngo ibishishwa by'imineke abantu bashyiraho comment rero wowe umuntu akubwira ati bicuma ntacyo byantwaye ukazana ibishishwa usibye ibishishwa kuba byakunyereza wabibonye ubibonye babiguteza se nyine utabibonye oya nibi nyine ni urugero kwa nibicuma ntabyo ndanabona nabyo ariko amacupa yo narayabonye hasi ndabaha link y'indirimbo ya Theo bose babireba mugende muyirebe umusupportinge mumuhe ibitekerezo ikindi twige kuba abanyarwanda nyeka ko umunyarwanda uko se ubu twakuba ku Rwanda turwa ntabwo yabona mugenzi we yandagaye umuntu wakaba yari ikitegerezo muramubuze pfo na ruguru rega save nta n'umuntu utakose ahubwo se kwisara umuntu udakosa ibi bintu umuntu yabiremereza ngo naramubonye ngo n'ubushize yaje Kabuye ngo ubundi yagiye njye ni Bugande bazakubwira ko bambonye ni Burundi nose ubundi kumbona ni igisobanuro ki turebe ni igiki njye b'umumaro wanjye ni uwuhe muri sosiyete hari umuntu wakoze inkuru nuko abantu batayumvisha aravuga ati uyu muntu wakoze ati nk'ukundi ati ni nk'uko umuntu yaba yujuje inzu kazana ipiki atugasenya hati kuko gutangira foto n'ugusenyete ukoresha ipiki titewo ntakabeho kandi ibyo nkora ntiyabikora nimba yanabikora yakaba yaza tugafatanye kuko bifite icyo bimariye abantu nta nuri Theo uzabaho hazabaho abandi n'ibikorwa byabo n'ubu barahari na Theo arahari nyine nta wundi Theo uyu tubona uzabaho n'umwe ku isi uyu n'umwe Theo n'umwe nibyo akora niwe niyo wanyigana babikwitirira ariko ntago yaba ari njyewe yego reka dusoze dushimire ababye ikiganiro by'umwihariko nisabira abantu ibintu bibiri iyi ndirimbo nasohoye bayirebe nimba bikunda bave ku mafoto bajye kubikorwa njyewe mve hano ngi Bujumbura shooting indirimbo nyizane nye editing nishyire kuri channel nsange mwibereye mu mafoto ngo y'inzoga ibyo bintu se bihuriye kandi aricyo Imana yaguhamagaye ifoto siratwungura iki Ndege kiganiro kibaye ifoto narinze ko ari ibindi bikugenza. Abandi bazi gusenga mu nsenge. Mwe nimubona ngo Satani yahagurutse. Namwe muhaguruka. Ese ubwo mbonye nywe inzoga, ubwo si ubaye ukizwa koko. Ni wagapfukamye ukanabora guti Mana ibi ni ibiki? Nimba ukizwa koko. Mana garura. Abantu nibarekere yo byarabananiye byose nibamveho. Murambaze. Theo. Imana igushyigikira kandi ntugacike intege. Ihereye kuri wowe idushyigikirana. Kuko nanjye nzi yuko ukeneye gushyigikirwa nanjye abantu bashyigikire nta mpamvu yo gucika intege ariko ubushize babwiye abantu umuntu wafasha nka Theo kuri mushiki we hari icyo byatanze by'amategeko ntawe twabonye n'umwana yari ijuririye twaragerageje dusanga njyewe ntago nari mu gihugu ariko niyo munsi nacyafite ikibazo cya mushiki wanjye kandi nimba hari ikintu kibabaje umutima wanjye nuko ari we wenyine twasigaranye ku isi tuvukana turi imfubyi akaba ari mu byago bimeze gutyo
ntabushobozi mfite burenze kubivuga nta bundi bushobozi mfite bwagira icyo bumumarira keretse kumwoherereza iyo sukari ariko nyine Imana inyumva yamukura mu nzu y'imbwa abantu badukurikira uzi neza ko bumva kuri muzehe kuba baroheje sukari cyane muzehe byagenze cyangwa utundi tuntu n'umugenge ko hari kizakorwa wakoze cyane nyagasana kugirire neza igihe uzajya wumva ugiye gucika intege ugitekereza kuri bya bihumbi n'ibihumbi bya kugira icyizere kandi binagukunda Imana ibahe umugisha aho bari hose ku isi.